Bimeze bite ubu kunyiriza hariya ubona biri butanga iki je naguhamagaye kenshi wanga gufata telefone yanjye ubona niwe hariya kuri razuba nta kandi kazi nifite ikibazo ako sokoko nanje naga ari nje n'ukuri nagiye kukwitaba ko wagira ngo urwaye corona Yesu ufite ikibazo ko ndebe gutitse yewe waguye mu mazi imvura yakunyagi ufite ikibazo akamubwira Alex senezite zaranzonze zaranyishe senezite ubwira narazengurutse Kigali nzenguruka ku Gisenyi yewe nahantu nahantu hamwe nageze ubwo rero rwose akazi ho none se kuki utagiye kuzifuza narifuje Nako nageze se mubwiye ko nazengurutse. Gisenyi zose. Za Kigali. Aho bandangiye abaganga hose nagiye. Yewe, no mu binyabisungu. Naho nageze ariko ndarekeye ibyanjye birarangiye. Reka nkubwire rero. Njye kugira ngo uzanyicira akazi rero. Uzi ko mwebwe mwicwa no kutamenya. Ngo warazengurutse wazengurutse hese bivuza. Njye mfite mushiki wanjye. Urumva? Yageze ahandi arwara bigeze ahandi benda kumubaga ubu tuvugana yarakiza ameze neza urumva Ishangi Company Limited urayizi wabuyizi wowe Ishangi Company Limited wabuyizi ngero kugira ngo nzaguhombe kandi uri umukozi wanjye mwiza ndaguha ubufasha mujyane muri iyo company Ishangi Limited barakuvura kandi uzavaho iki turumvikana Alexis hoya utambeshye Nazengurutse henshi rwose negereje kwipfira. Wa mukobwa ntunyinishe gwino tugende akazi kanje kari gupfa, sibyo? Haguruka. Alex baramvura. Barakuvurije na kwijana. Baramvura. Barakuvurije na kwijana. Sawa. Karibu. Ni karibu. Nikumtambuke ni karibu. Ni karibu tujye kubafasha kwanze dukarabe.
mazina yawe yitwa nde? Nitwa Tugirimana Suzana. Eh? Tugirimana Suzana. Suzana turabanza tugupime umuvuduko. Zana kuboko kimoso. Gusanzemo inzoka bita trichomonas gusangamo n'imyanda yo mu maraso ayiwe agusangamo na sinezite yari giye gukurenga ayiwe dore ni nayo mpamva amaso yatukuye Umura izo ndwara zose mu ishangi turazivura koko umura nta kibazo kandi tuko zanira imiti bawita ishangire bwite uzajya unywa rimwe mu cyumweru iyi ni Anso Joyce of family iyo niyo wahita uyunywa nta kibazo kakari uyu nguyu bawita ishangira ya mi saragati uyu nguyu uzajya unywa mu gitondo utiko tubiri saa sita utiko tubiri nimugoroba utiko tubiri kandi ugomba kuginywa neza akako niyo wahita ukanywera hano nta kibazo gushyira amafaranga birindwi magana atatu nabi nitwaje amafaranga ibihumbi bitanu nari nzi ko ari yo muri bonje ntabwo nakwihangana ndi nkazayazana oh nta kibazo ndi uzaba uyazana cya mbere ni uko mwakira tukabona ibisubizo byiza iwe muka turabashimiye kuko mwadufashije kuko twari tumeze nabi Imana ibahe umugisha ariko muka hari akandi kabazo nari mfite k'umwihariko ese nababaza nta kibazo rero muka mu kwezi gutaha mfite ubukwe ariko ntabwo nigeze nshimyeyo Semuga byakunda ko mwamfasha birashoboka twagufasha gute hano hari imiti bivura uwo muti rero urahari neza pe bawite ikishimo by'umuryango ndagusobanura uburyo bawukoresha ni amavuta ukoresha amezi ane urawufata ukawisiga none ukajya ukurura gake gake ubundi nawe bizagenda neza none se mugabo
ko numva mu maya mezi menshi kandi nababwiye ko nsigaje ukwezi kumwe ngo nkoro gukwe nabigenza gute oya nacyo uzagenda uje gukoresha ndiyo eh unariyo ubwo bivuga ko kwezi hari kizaba cyarakunze ugatoye nkagenda eh ukagenda okay rero muganga amafaranga nitwaje ngo ngo reka ngende banze mwingi dore semeze nti mwambye ko zandembeje noneho nzagaruka nje kubishyura kuko mukeneye mfite none ujyana reka ribo nta kibazo yego murakoze none se muganga iri vuriro ryanyu baryita ngo iki kugira ngo nzabishishikarize n'abakobwa bagenzi bandi iri vuriro baryita Ishangi Company Limited Rwanda Ishangi Company Limited Rwanda yego rwose murakoze none se muganga riherereye iri vuriro rikorera mu Rwanda hose ariko icyicaro kiri mu karere ka Ruhango Inyamagana mu karere ka Ruhango okay mugasaho murakoze ndagenda nshishikarize bagenzi banjye ko mu karere ka Ruhango hari ivuriro ryabafasha no hanze y'u Rwanda rikorera okay no hanze y'u Rwanda kandi hariyo ba mama wacu nabo nzababwira nta kibazo ni karibu yeka twakire n'abantu Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye Ishangi Company Limited Rwanda twigisha abantu uburyo bwo kwirinda indwara bakoresheje ibimera bitandukanye witinya kubonana na muganga n'ubuntu akagufasha kwirinda izi ndwara zikurikira diabete igicuri indwara z'uruhu dufasha abagore batagira amavangi abagore bafite ikibazo cyo kubyara n'abagabo batagira akanyabugabo imihango idakamana batajya mu mihango Ishangi Company Limited duherereye mu karere ka Ruhango Ibaganga cumu ya Nyamagana kubindi bisobanuro duhamagara kuri 078 0 8 252 Ishangi Company